akariho nikavugwe komedia. Ni buri umusore ukabukiri imanzu uri kureba aka kavide. Menya ko Imana igukura. Kandi niba waranateye nini. Menya ko Satani yakugendereye. Ariko abahungu tugira ibyago byinshi. Rewa wa muhungu kakarasira cyane wateka igiko umukobwa inda wawe ndi munini. Rwandi rubyibushye. Rwandi rubyibushye. Rwandi rubyibushye cyane. Rwandi rubyibushye cyane. Ni uwo gusase. Reba na kandi gato yako kwa Kamariza. Kandi gafite dore amabona y'ibisupu supuguri keza cyane. Reka reka wawe nisura cyangwa urabuze umuremure wo kwa Ruzinda na Rehe. What would you say?